kubika machupa twegure inyandiko mu byukuri kubera imyiteguro nuko kuko na Ronaldo twarafungwa mu byitso naba Hanza ujya kumva umuntu akubwiye ngo ndi kwa Rando ndukumva giza ati ngeze kwa Rando hirya ku ruhande gato nabwo ukumva umuntu akubwiye ati kanaka turahurira kwa Rando nari kwa Rando birasa naho rwose aha kwa Rando ari ahantu y'ikimenya bose mu Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Kigali aho kwa Rando baba bavuga rero ni kuri hotel Sherando iherereye Remera azwi nko ku gisimenti ku isaha ya 5 n'igice nibwo iyi hotel Sherando yatangiye bamwe muri mwe mutukurikiye birashoboka ko rimwe mwigeze kwasohokera cyangwa se nubu mukamucyasohokera ahantu twakundaga n'ubu bizi urabizi ko nkiye akunda Sherando iyi hotel yo kwa Rando ni imwe mu zikunzwe mu Rwanda zimaze imyaka myinshi hotel Sherando yatangiye gukora mu Rwanda guhera mu 1986 gusa nubwo benshi bahakunda kuko ari no ku muhanda ariko si benshi bahajya cyangwa se abahaca bazi iby'amateka yuko iyo hoteli yitiriwe umuntu mubabizi kandi niba kibazi bimwe mu by'uyu muntu bitiriye hoteli nari kwa Rando narandunya kugenda twari kumwe uyu Rando rero mu kiganiro cy'uyu munsi niwe tugiye kugarukaho turareba ngo ubundi uyu Rando yari muntu ki niki cyatumye yamamara mu Rwanda hose by'umwihariko mu mujyi wa Kigali akaba yarabakimenya bose ikaze kuri Rwanda Today aho ibidasobanutse bisobanurirwa nitwa Oscar Dushimi guha ikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu uyu Rando benshi bakunda kuvuga ubundi amazina yose Ntandwari Ndasingwa umunyapolitike n'umucuruzi w'igihangange ukomeye ufite n'amafaranga wabayeho mu Rwanda ku buryo bimwe mu byo yakoze byasigaye no mu mateka y'u Rwanda uyu Ntandwari Ndasingwa inkuru ibabaje nuko yishwe tariki ya 7 Mata mu 1994 azizwa ko ari umututsi ariko kandi anazira ko ari umunyapolitike utarushyigikiye umugambi wa genocide ubusanzwe Ntandwari Ndasingwa yari yaravutse mu mwaka w'1947 avukirije abana uri mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo yishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 afite imyaka 47 y'amavuko Ntandwari Ndasingwa avuka kuri se witwa Bitsindi Nkumi w'umutsobe na nyina witwa Nyiraturira Ndasingwa yavukanaga n'abandi bana umunani barimo Anne Marie Kantengwa wabaye umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda kuva muri 2003 kugeza muri 2008 uyu mugore ni nawe ugenzuriye hoteli kuva Rando yapfa mu 1994 Anne Marie Kantengwa ni umuyobozi w'iyi hoteli avuga ko imirimo yo kwakira abakiriya muri iyi hoteli ikomeje ikindi kidasanzwe utaruzi nuko Ntandwari Ndasingwa ari musaza wari uwize mushiki wabo umugore w'icyamamare bitavugwa muri politiki y'u Rwanda kubera imirimo yakoze muri guverinoma y'u Rwanda irimo nko kuba yarabaye minisitiri w'itangazamakuru kuva muri 2008 kugeza 2009 ndetse na minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane kuva 2009 kugeza 2018 ubu ni umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Francophonie bavuga igifaransa mwanya yatorewe mu kwezi kwa cumi muri 2018 mu nama y'uyu muryango yabereye i Yerevan muri Armenia uretse kuba aba bantu mvuze hejuru baravukanaga mu ndimwe na Ntandwari Ndasingwa cyangwa se Rando uyu mugabo w'umuherwe kandi wari umunyapolitike afitanye isano rikomeye n'undi mugabo w'icyamamare bishoboka ko ab'ibihe byose mu Rwanda bazamumenya Musenyeri Alexis Kagame umwanditsi n'umucurabwenge w'igitangaza wanditse ibitabo byinshi akaba yaranitiriwe kaminuza gatolika iri Save uti bapfanaga iki rero Musenyeri Alexis Kagame na nyina wa Ntandwari Ndasingwa barababyara bivuze ko ababyeyi babo bombi bavukanaga Rando yize mu ishuri ryitiriwe Mutagatifu Andrea i Kigali College Saint Andre uyu mugabo nyuma yo gusoza muri iri shuri yakomereje muri kaminuza nkuru y'u Rwanda aho yavuye akomereza muri kaminuza zikomeye zo mu gihugu cya Canada zirimo kaminuza ya Laval yo mu mujyi wa Quebec kaminuza ya McGill ndetse na kaminuza ya Montreal zose zo muri Canada nyuma yo gusoza muri izi kaminuza yagarutse mu Rwanda atangira kwigisha muri kaminuza nkuru y'u Rwanda kuko yari incabwenge yaminuje initi yari ibikwiye koko gusa muri Canada ntabwo Ntandwari Ndasingwa yavanye ubumenyi gusa kuko yanavanye umugeni
ko nkubwo mu gihe yigagayo yanashakiye umugore. Uwo ni Madame Helene Pinsk, biganye muri kaminuza ya Montreal. Uyu babyaranye abana babiri barimo Marayika wari waravutse mu 1977 ndetse na Patrick wari waravutse mu 1979, imyaka ibiri barushanwaga. Mu myaka y'1980 afatanije n'umugore we nibwo Rando hari Ndasingwa yashinze iyi hoteli benshi bakunda yitiriwe izina rye rya Rando, ku buryo rwose yirimo zimaze igihe kinini mu Rwanda. Ku rundi ruhande, mu gihe Rando hari Ndasingwa yagarukaga mu Rwanda, cyari igihugu gitegekwa n'ishyaka rimwe rukumbi nk'uko byari bimeze henshi muri Afurika kuva mu 1960 kugeza mu 1990. Icyo gihe MLND, ishyaka rimwe rukumbi ryashinzwe na Juvenal Habyarimana mu kwa karindwi mu 1975, niryo ryari ku butegetsi. Gusa ariko Rando nk'umuntu wabaye mu bihugu bitandukanye birimo demokarasi n'ukwishyira ukizana kwa buri muntu, inzozi ze zari ku Rwanda rwava muri iyo mitegekere yari yuzuye itoteza n'ikandamiza kuba mu bwoko bw'Abatutsi, rukerekeza mu mitegekere iha buri Munyarwanda kwishyira ukizana mu bwisanzure n'ubwigenge ndetse n'uburenganzira bungana kuri bose bwo kuba mu Rwanda. Ni ibitekerezo yaharaniye akigera mu Rwanda, maze mu mwaka w'1991 ubwo Perezida Habyarimana yemeraga politiki ishingiye ku mashyaka menshi, uyu Rando hari Ndasingwa yifatanije n'abandi bantu bari biganjemo incabwenge n'abacuruzi bashinga ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu, PL cyangwa se Parti Liberal mu magambo arambuye. Iri shyaka rikijyaho perezida waryo yabaye Justin Mugenzi, naho Rando hari Ndasingwa aba vice perezida waryo. Iri shyaka ryahanganye na Juvenal Habyarimana bikomeye, maze ryigarura abahoze ari abarwanashyaka ba MLND bari mu bice bya za perefegitura zitandukanye zirimo Butare, Kibungo, Gikongoro, Kigali n'ahandi hatandukanye. Rando hari Ndasingwa nubwo yari umukire ariko kurwanira ku Rwanda rwatuza rukaba igihugu giha agaciro buri Munyarwanda ni ikintu yaraniye imyaka y'ubuzima bwe bwose. Mu mwaka w'1990 igihe ingabo za RPA Inkotanyi zatangizaga urugamba rwo kubohora igihugu, Leta ya Habyarimana yafunze abaturage barenga 10,000 bari biganjemo Abatutsi ku mubare munini ibashinja ko ari ibyitso by'Inkotanyi. Icyo gihe Rando hari Ndasingwa nawe yafunzwe mu byitso ashinjwa kuba icyitso cya RPF Inkotanyi, ariko aza gufungurwa nyuma hari nabwo yahise yinjira mu migambi yo gushinga ishyaka PL. Kuva ishyaka rya PL ryashingwa riri mu mashyaka yahangayikishije MLND ya Habyarimana, icyo gihe Rando yari mu bari ku ruhembe rw'imbere muri ibyo bikorwa bya PL byo guhangana na Habyarimana. Nubwo PL yahanganye na Habyarimana yagize harayisenya ubwo mwaka w'1993 yasenyaga amashyaka yamurwanyaga agira ngo adashyira mu bikorwa amasezerano ya Arusha, aho yazamuye icyitwa Hutu Power mu mashyaka ataravugaga rumwe nawe. Rimwe mu yabashije gusenya ni PL, aho yahaye amafaranga Justin Mugenzi wari perezida wayo yemera gusenya ishyaka maze ashinga igice cyari gishyigikiye Habyarimana akita PL Power. Icyo gice yakijyanyemo na bamwe mu bo bari kumwe mu ishyaka barimo Stanislas Mbonampeka, Agnes Ntamabyariro n'abandi batandukanye. Ku rundi ruhande, Rando hari Ndasingwa yasigaye ayoboye abandi barwanashyaka ba PL banze kujya mu gice cya Hutu Power bakaguma ku muzi w'isoko nyayo ya PL. Abo barimo abantu nka Venancia Kabageni, Odeta Nyiramirimo, Maitre Niyoyita Aloys, umunyamakuru Kameya Andrea, Kayiranga Charles n'abandi batandukanye. Abenshi muri aba ngaba barishwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi kimwe na Rando hari Ndasingwa. Mu mwaka w'1994 rero Perezida Habyarimana yashyizeho guverinoma, aho Rando hari Ndasingwa yagizwe Minisitiri w'imibereho myiza y'abaturage ndetse yageze muri Jenoside yakorewe Abatutsi ariwo mwanya kiriho. Gusa amezi ane yose abanza y'umwaka w'1994 mu Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Kigali umutekano wari warangiritse bikomeye. Habyarimana ntiyari akigenzura igisirikare n'interahamwe, icyo gihe akazu kagenzuraga byose kugeza no kukumugenzura nawe ubwe. Icyo gihe rero Rando hari Ndasingwa yari ku rutonde rw'abagombaga kwicwa vuba na bwangu. Ibyo byatumye Lieutenant General Roméo Dallaire wari umuyobozi mukuru w'ingabo z'umuryango w'abibumbye mu Rwanda MINUAR afata umwanzuro wo kohereza abasirikare be bakajya kurindira umutekano Rando. Gusa tariki ya 7 mu 1994 byose byarahindutse, Rando n'umuryango we baricwa.
byose byatangiye ubwo tariki ya 6 z'ukwa kane mu 1994 indege ya Perezida Habyarimana yaraswaga akayipfiramo n'abandi bantu 11 bari kumwe nawe nkuko byagarutswe na Lieutenant General Roméo Dallaire mu gitabo cye yise Shake Hands with the Devil. Indege ikimara kugwa, Randwari Ndasingwa arimo avugishije Dallaire imbere y'abandi bose. Mu gitondo cya kare tariki ya 7 mu 1994 mujya abasirikare barindaga Habyarimana bigabizaga ingo z'abanyapolitike batari bashyigikiye umugambi wa jenoside babica umwe ku wundi. Ndasingwa yongeye guhamagara Dallaire amusaba ko yamurindira umutekano, gusa amazi yari yarenze inkombe. General Dallaire ntacyo yari afite yakora kuri ibyo, ndetse yanagarutse ku buryo umugore wa Rando Hélène Pinsk yagerageje kwaka ubufasha bwo kubarinda mu gihe abasirikare ba leta FAR bari babateye mu rugo. Dallaire mu gitabo cye Shake Hands with the Devil abigarukaho yagaragaje ko yababajwe no kuba yarananiwe gutabara Hélène wari umunyakanadakazi mwene wabo wari umuteze amakiriro nk'umuntu wava hamwe kandi nk'umukozi w'umuryango w'abibumbye wari ubifitiye ububasha. Uretse Dallaire kandi, Randwari Ndasingwa n'umugore we Hélène Pinsk banahamagaye Colonel Luc Marchal wari umuyobozi w'ingabo z'Ububiligi muri MINUAR akaba yaranungirije General Roméo Dallaire ngo nabafashe abatabare, ariko nawe ntacyo yari gukora imbere y'ingabo za FAR. Uyu bavuganye kugeza abasirikare babagezeho. Uyu Marishari we yabigarutseho kenshi ko kuri telefone ubwe yiyumviye umuryango wa Randwari Ndasingwa uraswa. Ibi ndetse na Dallaire yabyanditseho mu gitabo cye kimwe nakubwiye. Randwari Ndasingwa yicanywe n'umugore we Hélène Pinsk, abana be babiri Malaika na Patrick ndetse na nyina umubyara. Uretse kuba yari umunyapolitike, Rando yanazize kuba yari umututsi. Buri tariki ya 13 z'ukwa kane ya buri mwaka iyo hasozwa icyumweru cyahariwe kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ku rwego rw'igihugu, Randwari Ndasingwa yibukanwa n'abandi banyapolitike batandukanye barwanyije umugambi wa jenoside bakanabizira, ashyinguye mu rwibutso rwa jenoside rwa Rebero. Ibyo rero bituma Randwari Ndasingwa cyangwa se Rando hari abamufata nk'intwari, kuko ngo ukurikije amafaranga yari afite, ubwenge na za diplome zitagira ingano yari abitse byamwemereraga ko hashaka hose mu isi kandi akahaba neza. Kari ku mutima wo gukunda u Rwanda kuruta ikindi cyose yari afite, niwe watumye agaruka mu Rwanda aharanira ko ruba igihugu cyiza kigendera ku mategeko kandi giha buri wese uburenganzira kugeza n'abizize. Kuri benshi ubu ni ubutwari bukomeye bwamuranze. Niwe Randwari Ndasingwa wamenyekanye ku izina rya Rando yitiriwe hotel yashinze benshi mwakunze, mukaba n'ubu mukisohokeramo mukagiramo ibihe byiza hamwe n'inshuti zanyu. Inanzoresha ikiganiro cy'uyu munsi wakoze gukurikira Rwanda Today. Ndi Oscar Dushimi, naho mwe muri inshuti z'akadasohoka ibiganiro hano ni akagaruka. Imana ibarinde.